dushima Imana itugiriye neza, dushima Imana igumye kuduha amahirwe yo kugira ngo ijambo ryayo ibashe kuridusangiza, kandi mu mugambi wayo kuva kiri mu muntu, mu mugambi wayo kuva ikiduteganyiriza inama y'agakiza, yifuzaga cyane ko umuntu wese agomba kumenya umugambi wayo. Reka rero kuko iduhaye amahirwe yo kugira ngo ibyigisho tubikurikire, reka mbere ko dutangira tubanze dushima Imana. Data wera ukiranuka, Mana remeshe byose ijambo ryawe, turagushimira abana bawe ko turi imbere yawe turabaswa dukeneye kujururwa nawe. Dusabye cyane ngo umwuka wera we wandikishije ibyanditswe byera agaragare aha hantu, kandi umwana wese uteze amatwi iki cyigisho twese kiduha amahirwe meza yo kurushaho kwitegura ubwami bwawe, kugira ngo ubwo ugiye kugaruka azabone ku musaruro mwinshi ubugarukira, bityo tuzabashe kuzabana mu bwami bwawe. Ngaho duhire kandi uturengere, ijambo ryarushaho kurihumekera cyane, kugira ngo abatuye isi basobanukirwe n'umugambi ubafiteho, mu izina rya Yesu, amen. Amen. Bavandimwe, inshuti zanjye, bene data, dufite insanganyamatsiko y'ibyigisho tujya gukurikira, kandi ndaharekeye buri muntu wese kuzagumya kubyitaho. Ni ibyigisho by'ingenzi, ni ibyigisho bizagirira umuntu umumaro, ni ibyigisho umuntu uzabitega amatwi azamenya umugambi w'Imana, kandi icyo Imana imushakaho byanga bikunda kizagerwaho. Bifite insanganyamatsiko, kandi nkahamagarira umuntu wese ko gukurikira kimwe ugasiga ikindi harimo ibyo utamenya neza. Abo kubikurikira byose ni amahirwe uzaba ufite, kuko bizatuma usobanukirwa n'umugambi Imana ifite kuri wowe nanjye. Niyo mpamvu iyi nsanganyamatsiko y'ibi byigisho iratangaje. Tuzayibona byose ko muzagenda mukurikirana uko bizajya bigenda bisohoka mubikurikirana. Tuzayibona mu gitabo Pawulo yandikiye Abitesalonike, urwandiko rwa kabiri rw'Abitesalonike, niho tuzabibona igice cya 2. Rwose tuzabatinda, tugiye gufata igihe gihagije ku buryo umugambi w'ibyigisho byacu uzaba ushingiye kuri iki gice. Hari amagambo Pawulo yavuze, aravuga ngo kugaruka kwa Yesu kuzabanzirizwa no guhishurwa k'umunyabugome. Kugaruka kwa Yesu kuzabanzirizwa no guhishurwa k'umunyabugome. Mbere Kristo agaruka, mu nsanganyamatsiko y'ibyigisho ngiye kubabwira byose uko bizabishoreranye kuva ku cyambere kugeza ku cyanyuma, tuzabona mu Batesalonike kugaruka kwa Yesu kuzabanzirizwa no guhishurwa k'umunyabugome. Ndababwiza ukuri ko kugira ngo Kristo agaruke hagomba kubanza kuboneka ihishurwa ry'umunyabugome, nibwo Kristo azahita agaruka. Umurongo twibandaho cyane duhere ku murongo wa 1 tugeze ku murongo wa 3, ariko wa 3 nshaka cyane. Turabinginga bene data, kubwo kuzaza k'umwami wacu Yesu Kristo no kuzamuteranirizwaho kwacu, kugira ngo mutanamuka vuba mukava mu bwenge, cyangwa ngo muhagarike imitima, naho mwaba mubitewe n'umwuka cyangwa se ijambo cyangwa se n'urwandiko rukekwa ko ruvuye kuri twe, bihamya yuko umunsi w'umwami wacu umaze gusohora. Ntihakagire umuntu uboshya uburyo bwose, kuko umunsi utazaza kurya kwimura Imana kutabanje kubaho. Kandi urya munyabugome atarahishurwa ari we mwana wo kurimbuka. Bavandimwe nkunda, nshuti zanjye, dusangiye ibintu ngiye kuvuga, ndabamenyesha yuko dusabye ubunyacyaha, kuko twese twokojwe icyaha na Adamu, tugasangira n'ubugingo kuba bwemera, kuko twese tubona muri Yesu Kristo. Uyu murongo uratugaragaza ko ntihakagire umuntu uboshye uburyo bwose, kuko urya munsi utazaza kurya kwimura Imana kutabanje kubaho. Kandi urya munyabugome atarahishurwa ari we mwana wo kurimbuka. Insanganyamatsiko y'ibyigisho byacu iratangaje, iri mu murongo wa 3, guhishurwa k'umunyabugome mu isezerano rya kera n'irishya. Niyo nsanganyamatsiko y'ibyigisho byose uko muzajya mugenda mubikurikira.
bavandimwe, nishimira ko kubw'umuburo Imana irimo ishyira mu bagaragu bayo, kubw'umuburo Imana irimo itanga hirya no hino, kubw'umuburo irimo itangwa utegeye amatwi, ndasaba cyane umuntu wese kubyitaho, koko byanga bikunda mu isezerano rya kera hari uko Kristo agomba kwihishura, no muri iri sezerano rishya dusohoyemo hari uko Kristo akwiye kwihishura. Kuba maso rero no gukurikira ibyigisho neza bizatumenyesha neza amabanga no kubana n'Imana, kandi bizatwereka umugambi w'Imana kuri twe, kandi nta gushidikanya ko abazabikurikira, abatuzemera inama Imana itugira, bizasoza kandi Imana iduha ubugingo, kandi nabuze ukuri ko bizasoza umugambi w'Imana ugezweho. Rero iyi nsanganyamatsiko y'ibi byigisho tubona mu Batesalonike, guhishurwa k'umunyabugome mu isezerano rya kera n'irishya, ndahamagara buri muntu wese kuzabikurikira, kandi ndabizi neza ko nta gushidikanya ko Imana izadufasha mu buryo butangaje. Rero hirya y'isanganyamatsiko y'ibi byigisho nifuje cyane ko, kubera ko icyaha abantu benshi bafite ukuntu bagitekereza, yemwe abahanga bo mu isi bakafite nabo ko bakigisha, bakagira uko bagisobanura, bakagaragaza ko ikibingana n'Imana ari igifite n'uruhare. Nshuti zanjye, nifuje neza yuko tugomba gutangira ibi byigisho tukamenya katanga, tukamenya nyirabayazana w'icyaha. Ese cyaje gute? Kuki cyaje ku isi yacu? Ibi bibazo abantu benshi barabyibaza, ariko mu gukurikirana neza ibi byigisho buri muntu wese azabona igisubizo. Ndanezerwa cyane ko tugiye gutangira gusoma mu byahishuwe. Bavandimwe, niba dushaka kujya mu ijuru biradusaba ko ubute bushira. Oya, niba mushaka ko tuzajya mu ijuru, ikintu cya mbere ubute biradusaba ko bushira. Hari umuntu avuga ati ngiye sinabona umwanya, wenda hari ababitojwe bagomba kubitwigisha. Oya nshuti yanjye, biradusaba ko ubute bushira, biransaba ko ubute bushira, tugashakashaka amabuye y'igiciro menshi yahishwe muri iri jambo. Ariko igihe cyose hatazahaboneka ubwo bushake bwo gushakashaka, ndakubuza uko ntacyo uzabona. Ntacyo uzabona. Byesho 12 no tujye guhera cyigisho cyacu tujye gutangiriraho. Byesho 12 murongo wa 7. Mu ijuru haba intambara. Mu ijuru no hantu hambere habaye intambara. Iyo dusomye mu byahishuwe, Mikayeli n'abamarayika batabara kurwanya cya kiyoka. Ikiyoka kirwana n'abamarayika bacyo. Murongo wa 8. Ntibanesha, kandi mu ijuru habo ntihaba hakiboneka. Haleluya. Ndashima Imana cyane ko mu ijuru habaye intambara, ariko ngashima Imana cyane ko Satani yahabuze harabura, kandi iyi ntambara yabaye mu ijuru. Ndashimira Imana cyane ko uyu munsi Imana irifuza kiba ikabera umutima w'umunyabyaha, aha Satani hakabura burundu. Uko ntugire ikibazo nshuti yanjye, ushaka kubona ibyaha byarakugejeje kure cyane, ushaka kubona ufite impungenge yuko wakoze ibyaha byinshi, ariko ndakumenyesha ko intambara yabaye mu ijuru ni Kristo watabaye ararwana na nesha, kandi azaneshiza n'umutima wawe. Ikibazo cyo kiba nuko abantu ucika intege, Satani akakwihebesha, akakwereka ko nta kindi kintu wakora, akakwereka ko ukeneye gucirwaho iteka, ariko nk'uko intambara yabaye mu ijuru, ndashimira Yesu yuko aritegura kwirwana mu mutima wawe kandi uzanesha. Aha mu byahishuwe tubona ko kuki mu ijuru habaye intambara, Satani agacibwa, aho ntabakiboneka, akirukanyira ku isi yacu. Kindi kibazo abantu bajya bibaza, tugiye gushaka igisubizo, turakoresha Bibiliya cyane, kandi iri butugire umumaro cyane. Iyo isomye impamvu tugomba guhera mu ijuru, impamvu reka mabwire ibi bintu byiteho, impamvu tugomba guhera mu ijuru ni intambara yatangiriye, itangizwa irwanirwa mu ijuru. Ndashima Imana ko abatangije kurwana intambara bakayitsinda mu ijuru nibo bazayisoza mu isi. Nubwo intambara atari Yesu wayizanye, atari we nyirabayazana, ariko Satani wayitangije. Ndashima Imana ko Kristo umugaba w'ingabo mukuru wo mu ijuru we yarayitangije, arangije arayirwana arayinesha. Ndashima Imana ko no muri iyi si umunsi wa none dusohoyemo agiye kuza nk'umutware utwara abatware, kandi agiye kugaragara nk'umuneshi. Iyi ntambara yabaye mu ijuru ntabwo yabaye mu ijuru ngwize ku isi Imana ibyihorere. Oya, ese ku cyundi yabaye mu ijuru? Nicyo kintu tugiye kureba cyane muri ibi byigisho byacu, niyo nsanganyamatsiko nashatse ko duheraho. Inkomoko y'icyaha. Koko mu ijuru no hatangira icyaha, niho cyabonetse bwa mbere. Nyamara iyo usomye umuntu ashaka kwibaza ikibazo ngo none se icyaha
kuki cyatangiriye mu ijuru nkuko tubonye mu Byahishuwe 12 umurongo wa 7. Umuntu akate ngo mbere yuko icyaha kibaho byari bimeze bite mu ijuru? Iki kibazo umuntu wese akeneye kukibaza. Ese mbere y'iki cyaha kibaho byari bimeze gute mu ijuru? Bavandimwe, muteze amatwi ibyigisho, nagira ngo turebe insanganyamatsiko kandi umuntu akeneye gusobanukirwa n'impamvu icyaha cyabayeho. Abantu benshi bafite uko babisobanura, abantu benshi bafite uko babyiga, ariko uyu munsi munyemerere tuza kwifashisha Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi. Kuki icyaha cyabaye mu ijuru? Cyaba cyaratewe n'iki? Kandi mu kuri hatangira ugira impungenge koko Bibiliya iri buduhe ubusobanuro neza. Bibiliya iri buduhe umurongo ngenderwaho kugira ngo tumenye impamvu icyaha cyabonetse mu ijuru kandi turi bukibone. Mu ijuru rero iyo usomye muri Ezekiel igice cya 28, tujye tujyana mufate Bibiliya, abashoboye mujye mwandika, koko Imana iritegura neza gusobanura buri muntu wese. Usomye muri Ezekiel 28 hari uko havuga. Ezekiel 28, reka turebe mu ijuru. Tugiye kubanza turebe mu ijuru, ariko turareba mu ijuru icyaha kitarahagera. Munyumve neza, turareba mu ijuru icyaha kitarahagera. Byari bimeze bite? Ese Lusuferi we yari ameze ate? Kuko ntabwo Imana yagize Satani bavandimwe. Imana yaremye Lusuferi, yari umumarayika mwiza. Tujye kureba aza kwitwa Satani ryari, tujye kubibona. Tureba icyaha cyatangiriye. Guhishurwa kwa Kristo mu isezerano rya kera n'icyaha niho tugomba gutangirira kugira ngo tuzamenye ishurwa nyakuri. Hano twebwe muri Ezekiel 28 umurongo wa 13 dusome. Wahoze muri Edeni yango by'Imana, wahoze muri Edeni yango by'Imana, umwambaro wawe wari ibuye ryose ry'igiciro cyinshi, Odemu na Pitida na Yoharamu na Torushishi na Shuhamu na Yasipi na Safiro na Nofekina na Bereketi n'izahabu. Ubuhanga bwo kubaza amashako n'imyirongi bwari iwawe. Mu munsi waremweho byose byari biringaniye. Haleluya. Bavandimwe, umunsi Imana yaremaga ibintu byose ayimera twereka ubuhangange Lusuferi yari afite, kandi umunsi yaremweho byari biringaniye. Uri Satani murongo 14 kugira tubyumve neza. Wari warasigiwe kugira ngo ube umucyo ubutwikira, kandi ndagushyizeho kugira ngo ube ku musozi wera w'Imana. Haleluya. Nguyu umugambi Imana yari ifite kuri Lusuferi. Yamushyiriyeho kugira ngo abe umucyo ubutwikira, kandi ndagushyizeho kugira ngo ube ku musozi wera w'Imana. Wagendagendaga hagati y'amabuye yaka umuriro. Bavandimwe, ahantu tuzatinda cyane. Aha Imana yavuze ikageza ubwo ivuga kuri Lusuferi ati wagendagendaga hagati y'amabuye yaka umuriro. Ndagira ngo buri muntu aza kwatiza ibitekerezo cyane tuhagaruka. Dusomere umurongo ukurikiyeho 15. Wari utunganye bihebuje mu nzira zawe zose, uhereye umunsi waremweho kugeza igihe wabonetswemo gukiranuka. Wuzuyemo urugomo ruzanwa n'ubugenza bwawe bwinshi bugutera gucumura. Nicyo cyatumye mwirukana nk'uwanduye nkagukura ku musozi w'Imana. Ikintu gikomeye ngira ngo buri muntu wese unteze amatwi akwiye kwitaho. Mu ijuru Lusuferi niwe wagendaga hagati y'amabuye yaka umuriro. Impamvu ni iyi: Lusuferi ubwe bavandimwe, iyi kuki Bibiliya yakoresheje ngo yagendagenda hagati y'amabuye, kandi tubonye ko yambaye amabuye y'agaciro kenshi. Ibi bishatse gusobanura ngo iki? Ukuri kw'Imana kose Lusuferi niwe wari ukwambaye. Kugira ngo tubyumve neza, ariko tuzosoma mu rwa mbere rwa Korinto igice cyaho cya 4 kumve. Yari yambaye amabuye kandi yagendagendaga hagati y'amabuye yaka umuriro. Ukuri kw'Imana kumeze nk'umuriro, bavandimwe. Niyo mpamvu iyo usomye kubera ikisi nuko niwe wenyine wari wambaye amabuye y'agaciro kenshi, kandi iyo usomye Bibiliya ngo ungureho izahabu yatunganijwe mu ruganda, ariko tubonye ko mu mabuye yari yambaye harimo n'izahabu bavandimwe, n'andi mabuye y'igiciro cyinshi. Bisobanuye ko rero niwe wari wambaye ukuri kose kw'Imana, cyane ko yava ku musozi w'Imana ashinzwe kurinda ukuri kw'Imana. Bavandimwe, Lusuferi rero umucyo utwikiriye, kandi niwe warushinzwe kurinda amategeko y'Imana, yari ashinzwe kurinda imico myiza y'Imana. Abakorinto, reka twumve icyo Pawulo yavuze. Abakorinto igice rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 3 guhera ku murongo wa 10. Nk'uko ubuntu bw'Imana nahawe bungana, nashyizeho urufatiro nk'umwubakisha mukuru w'ubwenge, undi yubakaho, ariko umuntu wese yirinda uko yubakaho.
11 kuko nta rindi rufatiro umuntu abasha gushyiraho keretse ubu rwashyizweho ari rwo Yesu Kristo. Haleluya. Aha Pawulo arimo yerekana ko urufatiro nyakuri ari Yesu Kristo. Umuntu ukurikiyeho 12 ariko umuntu niyubaka kuri urwo rufatiro icyambere azubakaho iki? Izahabu cyangwa ifeza cyangwa amabuye y'igiciro cyinshi. Haleluya. Nusoma ibisomo ukabona ujya no muri Ezekiyeli urasobanukirwa n'amabuye y'igiciro cyinshi Rusuferi yari yambaye. Bavandimwe, yari yambaye amabuye y'igiciro cyinshi kuko niyo yari yarahindutse amabuye yari yarubatse kuri Kristo amabuye y'igiciro cyinshi. Bihita bituma rero urufatiro rwari ruhamye kandi rukomeye cyane yuko yari yaramaze kwemera Kristo aba ari yubaka. Niwe yari yaramwemeye nk'umwubatsi mukuru maze yemera ukuri kwe maze ngo yagendaga hagati y'amabuye yaka umuriro. Rusuferi yahoraga mu kuri kw'Imana umunsi ku wundi. None icyaha cyaba cyaravuye ibyo umuntu abitekisa akabyibaza cyaturutse ese Rusuferi yagikuye ikibazo abantu bajya bakibaza. Najya bamenyesha ko Imana nta ruhare ifite mu kuboneka kw'icyaha. Ibyo rwose turimo turabibona neza muri iki cyigisho. Rusuferi rero turimo turareba imimerere mbere yuko akora icyaha. Yari umuntu utunganye. Iyo usomye mu mwuka w'ubuhanuzi mu bakurambere n'abahanuzi ugasoma mu nama z'Imana muri iyi minsi inama ikomeye y'Imana hose bagaragaza ubwiza n'ibitangazo Rusuferi yari ameze. Abamarayika baramwumviraga cyane. Yari umuntu ku buryo ubuzima yari abayemo yari yubashywe. Yari uwa kabiri kuri Kristo. Yari umuntu ukomeye ku buryo bw'Imana yatekereza kugira ikindi kintu ushaka kubwira abamarayika n'ibiremwa byo mu ijuru. Yifashishaga Rusuferi ikamubwira n'akajya gutangaza iyo nkuru. Bavandimwe, yari afite umwanya utangaje. Gutegeka kwa 2:28 umurongo wa mbere hari ukuntu naho habivuga. Reka twumve gutegeka kwa 2:28 umurongo wa mbere. Bavandimwe, Imana iratangaje koko. Imana imibereho yayo yose no gukiranuka kandi irifuza ko iyo mibereho ari idushyiramo. Nubwo Rusuferi yagumye guhindanya ijuru akarangira aciwe mu ijuru, ndashimira Imana ko uyu munsi wa none n'isi tubayemo Yesu yamusanzemo ngiyo mibereho yavuze ko idashoboka. Munyumve neza, iyo mibereho yavuze ko idashoboka. Imana irifuza ko ishyira mu munyantege nke nkanjye, irifuza ko ishyira mu munyantege nke nkawe. Ibyamunaniye ukabishobora uri warari muri munsi ye, kandi nitwizera Yesu azabidukorera. Gutegeka kwa 2:22 nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe. Mutega amatwi mwumve Rusuferi inshingano yafite. Izi nizo nshingano za Rusuferi. Ni ikintu cya mbere cyatumaga Rusuferi agumya kuba Rusuferi. Yagombaga kugira umwete wo kugumya kumvira Imana yamuremye. Ni ikintu cya mbere. Icya kabiri nuwo kwitondera amategeko yayo yose yategekwaga uwo munsi. Bavandimwe, Rusuferi inshingano yari afite mu ijuru yagombaga kugira umwete wo kumvira Imana no kwitondera amategeko y'Imana. Haleluya. Uyu murongo uraryohera cyane. Nta kindi cyirabura, nta kindi cyagombaga gukorwa na Rusuferi usibye kumvira amategeko y'Imana, yarangiza akagira n'umwete wo kugerageza gute kuyashyira mu bikorwa. Aha mbere ko Rusuferi akora icyaha cyo kwigomera ku Mana, yari afite inshingano yo kumvira Imana kandi akumvira amategeko yayo yose. Iyo usomye igitabo cy'abakurambere n'abahanuzi kino gishyashya cyasohowe n'itorero ryacu ku ipaje yaho ya 20, ndashaka kubanza kwereka umumaro Rusuferi yari afite. Rusuferi yari umuntu utangaje, ntabwo ari umuntu woroshye. Uyu munsi none ngo bijye bimunezeza ngiye abantu bamushanyije bamwerekanye nk'ikintu kibi, amashusho y'amabi umuntu w'igisimba kibi cyane, we biramunezeza. Ndagira bamenyesha ko uko yaciwe mu ijuru ari marayika w'umucyo, n'uyu munsi aracyari marayika w'umucyo. Nusoma mu byaduka ugasoma muri Bibiliya n'ubundi abantu benshi bafatira aho ngaho kuko abantu benshi bamurindire yuko azigaragaza nk'umuntu mubi. Kandi Rusuferi ni igitangaza. Ibi mvuze mu byumve nk'ukuri. Reka mbaho urugero. Mose muri Matayo igice cya 4 ubona ntabwo turi buhage akoragira mu ndangira abasomyi bazasome. Igihe yateraga Yesu mu butayu, mwumve ko Rusuferi ateye. Yamugiye ameze nka marayika w'umucyo na Yesu bwe. Oya, munyumve neza. Na Yesu bwe ntigeze amumenye. Ntiyamumenye.
ubwo niba Yesu atahise amumenya umwanya urambira ngo wowe urinde, biradusaba kuba amaso no gusenga kugira ngo Yesu amutahure nuko yavuze. Niba uri umwana w'Imana yumva ko itangiye kumushidikanya mu bumana bwe, ubundi ataravuga ngo yaje ameze nka marayika w'igitangaza, Yesu agira ngo ni ijuru ryohereje umumarayika, abamarayika ngo baze bamugirire neza, ariko atangiye kuvuga Yesu ahita amumenya. Rusufero ashobora kuza ukagira ngo ni marayika w'igitangaza kubera ko uko Imana yamuremye ntabwo yigeze mwambura buriya bwiza bwe. Bavandimwe rero dukeneye kumenya umwanzi turwana nawe. Ni umuntu yigishijwe n'Imana amashuri tutazi umubare, ariko ndashima Yesu ko wamuremye no gutegura kuduha imbaraga ngo tuzamutsinde. Iyo usomye abakurambere n'abahanuzi bagaragaza uburyo ki yari ameze, usomye ku cyigisho ku ipaji 19 ruhereye, niwe warindaga amategeko y'Imana. Paragrafu yo hepfo, itegeko ry'urukundo rwo rufata ubuyobozi bw'Imana kandi byaremwe byose binezezwa no kugenda ku ihame rikomeye ryo gukiranuka kwayo. Imana yifuzaga ko ibiremwa byayo byose byayikorera bifite urukundo. Haleluya. Kuyikorera biturutse ku kunyurwa n'imico yayo. Imana ninezezwa n'uko ibiremwa byayo byayikorera ku gahato, kandi byose ibi uburenganzira bwo kwihitiramo kugira ngo biyoboke ku bushake kandi biyikorere nta gahato. Haleluya. Ndashima Imana cyane. Uyu ni umugambi w'Imana. Imana yifuza yuko ibikoresho byayo bigomba kwikorera nta gahato kandi mu buryo bwiza binezerewe, ku buryo nibyo bintu binezeza. Igihe cyose byaremwe byose byari bikemera kuyoboka Imana kuko biyikunda. Mu ijuru hose habaga hari ubwumvikane buzira amakemwa. Uko icyaha Rusufero yakizanye mu ijuru, uko yagihimbye munyumve neza, niko yifuza gufata buri muntu wese akamugira umuhimbyi w'ibyaha. Mugiye kubona mu minsi imbere umuntu azajya akora icyaha ukibaza aho yagiye nawe bikakuyobera. Ukiba imbabazi z'Imana ziva ku bantu, abantu bagiye gukora ibyaha banahimba n'ibyo Rusufero atabatumye, ngo ku buryo mu minsi imbere ngo abantu Rusufero azabitakana ati hoya nanamubwiye ko akora ibi ngibi biranagera ko sinzi aho yabikuye. Abantu bagiye guhinduka inganda nto z'ibyaha. Bavandimwe, mbere y'uko icyaha kibaho mu ijuru byari bimeze neza, byari umunezero ku batuye ijuru gusohoza umugambi w'umuremyi. Bashimishwaga no kwerekana ikuzo ry'Imana no kwihimbaza, kandi urwo rukundo bakundaga Imana rwari ruhebuje. Birumvikana ko urwo bakundanaga rwaziraga kwikanyiza. Nta kantu na gato kahungabanyaga ubwumvikane bwari buri mu ijuru. Nyamara uwo munezero waje kurangira habonetse utumvira Imana. Bavandimwe, Rusufero yari ku rwego rutangaje, buretse mu ukuntu banditse muri Tito ipaji 20 baranditse ngo kurwanira isumbwe ry'umwana w'Imana no gushidikanya ku kubaha n'urukundo rw'umuremyi nibyo byari intego y'uwo mutware w'abamarayika. Kuri iyi ngingo nubwo yari uwa kabiri kuri Kristo, yasabwaga kumupfukamira maze ibitekerezo bye bikayoborwa nawe. Ngiki kintu yasabwaga Rusufero twakibonye no mu Mategeko ya 20 umurongo wa mbere. Yasabwaga gupfukamira Kristo kandi akemera ko ibitekerezo bye biyoborwa na Kristo. Akora ikosa rikomeye mva amagambo hepfo ngo ariko kuko ibyaremwe byose byari bifite umudendezo wo kwihitiramo, nta kiremwa cyagombaga gusigara kiteretswe kwigomeka k'uwo mumarayika kugira ngo yihitiremo aho agomba kuba. Mbere y'iyo myigaragambyo yabaye mu ijuru, ibyaremwe byose byagombaga gusobanukirwa ubushake bw'Imana. Abifite ubwenge n'ubugira neza n'isoko y'ibyishimo. Bavandimwe, impamvu rero ahantu icyigisho kikeneye kumvikana. Abantu benshi usanga bajya kwigisha bakavuga bati inama y'agakiza yabayeho bimaze kubaho umuntu aracumura. Oya ntabwo Rusufero yacumujwe nuko ari inama y'agakiza. Oya rwose, koko iyo usomye mu butumwa bwiza ko bwanditswe na Yohana, ndagira ngo naho tujyaneyo, ndashaka kubereka yuko ikibazo cya Rusufero kuguma ntaho bihure n'inama y'agakiza. Bavandimwe, ntaho bihure n'inama y'agakiza. Yohana, ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Yohana igice cyaho cya mbere, twumve. Mbere na mbere hariho Jambo yahoranye n'Imana kandi Jambo yari Imana. Uyu Jambo ni Kristo. Mbere na mbere nta kintu na kimwe kitaremwe kandi icyaremwe cyose niwe wakiremye. Byumvikane ko rero Rusufero babayeho Jambo asanzwe ahari. Iyo usomye begaragaza ko Kristo n'ubundi yahoraga iburyo bw'Imana. Ntabwo rero ntawe bihuriye. Ntabwo Rusufero yacumujwe n'umuntu rwose, ahubwo niki cyabiteye, niki cyabimuteye. Buretse tugende aha rero, Rusufero
yarameze neza. Icyaha cyaje gite kandi cyaturutse hehe? Tugiye kureba, twifashishe tugende kandi dukeneye kumenya ubusobanuro bwabyo, kandi Bibiliya igiye kuduha ubusobanuro butangaje. Mbere yuko Rusuferi amaze kwagashinga no kurinda amategeko y'Imana mu ijuru, cyane ko wayarindaga, rikababwira mwari muzi ko kugomera Imana kwatangirwa n'umuntu wari ushinzwe gushyira mu bikorwa iby'Imana yarasezeranye. Biratangaje ko Rusuferi warindaga amategeko y'Imana ko ari uwa mbere ugiye kuyarwanya. Tugiye kubireba hano. Kurinda amategeko y'Imana, Rusuferi yari wa kabiri kuri Kristo, ko tubisomye mu bakorombe n'abahanuzi. Yasumbaga ibindi byaremwe byose, harimo n'abandi bamarayika. Umwanya yararimo niwe wari ikigo gitangaje mu ijuru, kandi yasumbaga ibindi biremwa byose harimo n'abamarayika. Icyo gita imyambaro rero yambaraga yari ukuri kose kw'Imana, kwa mahame y'Imana. Haleluya. Umva twabisomye muri Ezekiyeli. Imyambaro Rusuferi yari amabuye y'igiciro gitangaza. Ni amabuye n'umuvuga amabuye, mujye mwumva amabuye. Muzasoma Yesu yavuze muri Matayo, abivuga no muri Zaburi, ibuye abubatsi banze ryo ryahindutse rikomeza ifuruka. Ubwo bishatse kuvuga ngo Kristo niwe buye rizima abubatsi banze. Rero imibereho ya Rusuferi yose aho ikagera abavandimwe, yari Kristo yari yambaye gusa. Arahindukira rero yarwanya Bowazi. Buriya niba ari ikintu gikomeye cyane, ni igihe n'umuntu urwanya ibintu asanzwe azi, biramworohera cyane. Na Rusuferi rero byarumvikanaga cyane, kandi kubirwanya yarafite impamvu yabyo, cyane ko yarari aranabizi. Yambaraga imyambaro yo gukiranuka, yari yambaye imyambaro y'amabuye y'agaciro gitangaza. Ubwiza bw'Imana bwagiye buramufurika hinduka igitangaza. Iyi Imana yashakaga kugira ikintu ituma ku bantu bo mu ijuru aho, cyangwa se ishaka kugira itangazo itanga, yifashishaga Rusuferi. Ndashaka kubanza kubumvisha Rusuferi umwanya yari arimo mu ijuru. Bavandimwe, ntabwo cyari kirimo cyoroshye. Rusuferi yari kirimo mu ijuru kurya Imana yaramukujije, yari yamukiza ahantu hatangaje cyane. Kandi Rusuferi niwe rushinzwe umutwe w'abamarayika baririmba. Yari umuririmbyi utangaje, yari umuntu mwiza uzi kuririmba. Hari umuntu akabona umuririmbyi w'igitangaza, ariko Rusuferi we yararenze cyane ko yasoraga amajwi menshi asohoye mu kanwa ke, yari igitangaza cyane. Iyo usomye mu bakombe n'abahanuzi ku ipaji ya 25, umva ukuntu ho baranditse ngo ku ipaji ya 25, Imana yashoboraga gukoresha gusa uburyo buhuje n'ukuri no gukiranuka. Satani we agakoresha ibinyuranyije n'iby'Imana yakoreshaga. Niki Satani atangiye gukoresha rero cyambere? Tujye kukireba. Kujya tukireba tucyumve neza, reka tubisebe mu ntambara ikomeye. Ku ipaji 352. Tujyane bavandimwe, tusome ko buriya niba ari ikintu cyambere kinezeza ni ibihamya. Cyo dukora kugira ubute bugomba kugabanuka, kandi Imana ikaduha amahirwe meza yo gusoma ibyanditswe byera, niho tuzamenya ukuri. Yisomye muri Timoteyo ngo ibyanditswe byose byahumetswe n'Imana bigira umumaro. Tugiye kureba umugambi wa Satani n'impamvu yabaye Satani. Ntabwo Imana igize yema Rusuferi, ntabwo Imana igize yema Satani, yaremye Rusuferi biragira avuye mu Satani. Yisomye ku ipaje 352 haragira hati kuri paragrafu yo hagati, ntibishoboka gusobanura inkomoko y'icyaha no kugaragaza impamvu yo kubaho kwacyo. Nyamara hari byinshi bishobora kumvikana ku byerekeye inkomoko y'icyaha ndetse n'iherezo ryacyo, kugira ngo hagaragazwe neza ubutabera n'ineza yayo mu buryo igenza icyaha. Nta kintu cyigishwa mu buryo bwumvikana cyane mu byanditswe byera cyarusha ukuri kwerekana ko Imana idafite uruhare mu kubaho kw'icyaha. Haleluya. Imana nta ruhare na ruto. Bavandimwe, insanganyamatsiko y'ibi byigisho ni ukwerekana ubugome bwa Satani n'uburyo kijyanga Imana n'amategeko yayo n'abantu bayo, kandi n'ubwo idafite umugambi wo gukuraho amategeko yose y'Imana. Niyo mpamvu wishobokana Kristo mu isezerano rya kera n'irishya tuzagenda tubibona. Ndabahamagara kubikurikira kandi muzabyumva. Satani umugambi amaze nka abagenda ameze nk'agiye kuwugeraho. Bavandimwe, ikintu akora ubu umuntu ahura n'ikibazo akavuga ati Imana ngiye yarantereranye. Umuntu yahura n'ingorane ati ngiye Imana yarantereranye. Umuntu yabura akazi ngo buri Imana yarantereranye. Ibyo byose umugambi w'umwanzi abirundajya byose akagenda akabishyira ku Mana. Ariko bavandimwe, mu bihindukire mumenye urukundo rw'Imana mubishyire kuri Satani. Niwe nyirabayazana ibi byose bikorerwa mu isi. Ndabinginze niwe urukundo rw'Imana muzabona ko ari umwanzi biteza. Aha rero barandika ngo
kugitangira urwitwazo uravuga icyaha. Kugitangira urwitwazo ni ukugishyigikira. Buriya nta cyaha na kimwe dukeneye gutangira urwitwazo. Barandika ngo haramutse habonetse urwitwazo kuri cyo cyangwa hakagaragazwa impamvu yatumye icyaha kibaho, nticyaba kikiri icyaha. Ubusobanuro bwonyine bw'icyaha dufite ni ubwatanzwe n'ijambo ry'Imana rivuga ko icyaha ari ukwica amategeko. Haleluya. Icyaha usibye ubusobanuro bwatanzwe n'ijambo ry'Imana ni ukwica amategeko y'Imana. Nicyo Lusiferi yakoze, reka mbabwire, nicyo yakoze mu ijuru, nicyo Adamu yakoze mu ngobyi y'Edeni, tuzabibona neza. Oya, nicyo uyu munsi none abatuye isi bahamagarwa gushyira mu bikorwa. Icyaha Lusiferi yatangije mu ijuru ni nacyo ayagumye gushukisha abantu, ni nacyo izagumye kubashukisha kuzageza ubwo bisanze mu murongo nk'uwo yari arimo mu ijuru gihagomaga. Kandi ndabamenyesha ko aho ngaho niwe wabihimbye arabitangiza. Uyu munsi none agomba gushaka abayoboke benshi akabashyira mu murongo we kugeza ku rwego azashyiraho abambasaderi bamuhagarariye bakabirwanirira. Muraza kubibona vuba. Abantu bagomba kwanga Imana. Oya, nuko Satani yanze Imana. Oya, reka nze mbasomere. Bavandimwe, ibi bintu bivuga icyaha ni ukwica amategeko. Nicyo Satani yakoze. Ndaje tubire mu masomo ari hariya. Reka basomere impamvu Satani, impamvu agomba guhaguruka agahaguruka imbaraga ze zose kuri iki kibazo. Mu gitabo cy'ubugenzi cy'Abaprotestani nacyo uko cyabivuzeho. Reka basomere ku page yaho ya 59. Ndabasoma amagambo hagati kungingo ngo Satani yanze amategeko y'Imana, yanga n'Imana. Ndagira ngo uko abaprobo babyanditse nubwo igitabo hatagira ugira ikibazo kuko iki kiri bimwe mu bitabo nawe ati yavuze mu nambaro ikomeye ku page ya 42 washaka yazabisoma. Rero igitabo gitangaje nubwo bene cyo inshuro nyinshi bakirengagiza cyangwa se ntibakore n'ibicyanditsemo, ariko ndagira mbabwire ko umva amagambo uko Lusiferi yavuze ku page ya 59. Apolo ubona arakara cyane, ubwo muzasoma iki kigisho cyose, ariko ndashaka aya magambo ngo yanga Imana, akanga n'amategeko yayo, akanga n'abayakomeza. Uko yanze Imana mu ijuru, akanga n'amategeko yayo, akanga n'abamarayika bayakurikije, ubwo bugomba afite muri we n'uburimo buratobota cyane bwihuta gushyira mu bikorwa ibyo bintu. Haranditswe ngo ararakara cyane, ndi umwanzi w'uwo mwami, ndamwanga n'amategeko ye n'abagaragu be, ikindi cyo kizanye kukubuza. Nuko yarakaye mu Kristo akagaragaza ko ari umwanzi wo yanga Imana, akanga n'amategeko ye, akagira amagambo aremereye cyane ati nicyo kinzanye nje kubuza abantu bose bayakomeza. Reka babwire, ubu Satani yaje kandi ntambara atangije mu ijuru yo gukora amategeko y'Imana. Niyo ntambara iri mu isi. Guhishura kwa Kristo mu isezerano rya kera. Mu isezerano rya kera nta yindi ntambara yarwanaga niyo gukora ayo mategeko. No mu isezerano rishya rero noneho bizajya ku mugaragaro. Ntabwo kisi zaza urya munyabugoma atarahishurwa. Ndababwiza kuri bavandimwe, iyo usomye neza muri Matayo 24 tuzabibona neza, ntawe rigomba kuzasigara rigeretse kuri indi. Aha rero ndagira ngo mwumve ko Satani niwe wenyine wabaye uwa mbere mu gukusha gukuraho gahunda y'ijuru. Biturutse ku kisi mu kwanga amategeko yose y'Imana. Amategeko y'Imana yose bagombaga kugendera ku mabwiriza kuko Imana ikibarema bayasanzeho, bagombaga kuyubahiriza. Ashaka gukora amakosa akomeye cyane yo gushaka kugira yahindura. Hano rero icyaha kitarabaho mu isi no mu ijuru n'isanzuro byose hari amahoro n'ibyishimo. Ibintu byose byari bihuje rwose n'ubushake bw'Umuremyi. Gukunda Imana nibyo byari bihebuje ibindi byose. Gukunda n'ibyageraga kubogama. Kristo jambo umwana w'Imana w'ikinege yari umwe na se uhoraho, bahuje kamere, imico n'imigambi. Niwe wenyine gusa mu isanzuro ryose washoboraga kumenya inama n'imigambi y'Imana. Kristo ni Imana yaremesheje ibyo mu ijuru byose, kuko muri we ari mu byose byaremewe, ari byo mu ijuru, intebe z'ubwami n'ubwami bwose n'ubushobozi bwose, kandi ab'ijuru bose bubahaga Kristo kimwe na se. Haleluya. Bavandimwe, kubera ko itegeko ry'uko rero ryayoboraga ingoma y'Imana mu ijuru
kandi Kristo aba mu ijuru bose bagomba kumuha icyuho kingana n'icy'umwana n'icyase. Byatumye Lusuferi nicyo kintu cyamubabaje afata icyemezo cyo kugomera iyo gahunda yabaga mu ijuru. Rero icyaha ni ubugome, ni ukwanga amategeko bavandimwe. Icyaha ni ukwanga amategeko bavandimwe. Ndahamagara buri muntu wese gucukumbura. Ndagira inama umuntu wese unteze amatwi. Nshuti yanjye, niba uzi ko hari umuvandimwe ufite ukunda, muhamagara umwereke ibyigisho amenye inkomoko y'icyaha. Kandi narangiza afite umwanzuro mwiza, namara kubona ko icyaha n'inkomoko yacyo afata umwanzuro kujya ku ruhande rw'Imana. Kubera iki? Uko Lusuferi yatangiye kugomera amabwiriza y'Imana, amategeko y'Imana yabaga mu ijuru, niwo mugambi afite gukomeza ku batuye isi. Iyo usomye kwigomeka kwa Lusuferi n'uburyo cyaza amategeko y'Imana, ubona neza icyateye Lusuferi kugwa no kugoma. Deka tubanze tujye mu rwambere rwa Yohana igice cya 2, tubaze Bibiliya. Ese kuko icyaha Lusuferi yakoze ni ikihe? Ku byo kimuhindura Satani mbere ko intambara yo mu ijuru. Katurebe mu rwambere rwa Yohana igice cyaho cya 2 umurongo wa 3 tugeze ku wa 7. Icyaha ni iki Lusuferi yakoze? Nicyo turimo tureba. Bavandimwe, icyaha ni iki? Ese ni iki cyaha abatuye isi bagiye gukora? Haranditswe ngo ibyo kwitondera amategeko. Iki ni cyo tumenyesha yuko tumuzi, nuko twitondera amategeko ye. Haleluya. Iki ni cyo tumenyesha yuko tumuzi, nuko tugomba kwitondera amategeko ye. Niko kwitondera amategeko ye. Uvuga ko amuzi ntiyitondera amategeko ye, ni umubeshyi, ukuri ntabwo kuba kukiri muri we. Bavandimwe, igihe Lusuferi yari atangiye gutokobwa inshingano yari amaze igihe kirekire yubahiriza, yari atangiye kwiyambura ya myambaro y'ukuri kose yari yambaye. Kandi bigasaba umuntu wese kujambura mu byanditswe byera, kuko abantu bazashukwa basigare bizera ibintu bitari byo kwizerwa. Ijambo ry'Imana rizateshwa agaciro nk'uko Lusuferi yabitangije mu ijuru. Rero Yohana tubwiye yuko iki tumenyesha yuko tumuzi nuko twitondera amategeko ye. Uvuga ko amuzi ntitondera amategeko ye, ni umubeshyi, ukuri ni kuri muri we. Ariko umuntu wese yitondera ijambo rye, urukundo akunda Imana ruba rumaze gutunganizwa rwose muri we. Haleluya. Ndashimira Imana ko umuntu wese uzitondera amategeko ye, uzitondera ijambo rye, urukundo rw'Imana rumaze gutunganyizwa muri we. Bavandimwe rero, Imana iratwereka umurongo nyawo nuko ikintu Lusuferi yakoze gikomeye, nuko yashatse gukora gahunda yo mu ijuru, ashaka gutunganya amategeko y'Imana ayahinduye ngo ashyire hafi. Turaza dukomeze tujye mbere turebe n'indi somo riri muri Matayo 15:17 nawe reka turirebe. Somo naryo ndarikunda, umurongo wa 17. Reka twasome. Mwitekeze ko naje gukuraho amategeko cyangwa se byahanuwe, sinaje kubikuraho ahubwo naje kubisohoza. Umurongo wa 18. Kandi ndababwira ukuri yuko ijuru n'isi kugeza aho bizashirira, ijuru n'isi kugeza aho bizashirira, amategeko atazavaho inyuguti imwe cyangwa agace kayo gato kugeza aho byose bizarangirira. Bavandimwe, Lusuferi yashatse guhindura ku by'Imana yarateganyije, bimuviramo kugwa. Reka babwire, biradusaba kumvira Imana hose. Bavandimwe, biradusaba ko intambwe yose Imana idutegeka tugomba kuyinyura, kandi ntitugire ubwoba izayitunyuzamo. Kugira impungenge vuga uti ndumva bikomeye, oya, Imana irahari. Imana yatangije urugamba mu ijuru kandi iteguye kujya kurwana kandi izasoza inesheje. Aha rero iyo usomye muri Yesaya cya 8:20 tujyeyo, naho hari uko Yesaya nawe yabivuze kuri ingingo Lusuferi icyaha yakoze ni iki? Yashatse guhindura gahunda yo mu ijuru. Icyaha azakora mu isi ni iki? N'ubundi intumbero yo mu ijuru yari afite niyo azongera kugarura mu isi. Nimusanga amategeko y'Imana nibiyihamya, niba atavuga ibihwanye n'iryo jambo, nta museke uzabatambikira. Aha Yesaya nawe mateka ko nta kindi kintu tugomba gusanga usibye amategeko y'Imana n'ibigenda gute nibiyihamya. Reka tujye mu Itangiriro 26 naho tubaze munsi naho uko yabyanditse. Turimo tureba niki cyakoze Lusuferi mu ijuru. Ntabwo yasanze amategeko y'Imana nibiyihamya, ahubwo yashatse guhimba undi mugambi we wo gushaka uko yashyira andi mategeko yamuyobora. Bimuteza ikibazo gikomeye cyane, bituma acibwa mu ijuru. Itangiriro igice cya 26 umurongo wa 5 haragira hati: kuko Aburahamu yanyumviraga akitondera ibyo namwihanangirije n'ibyo nategetse n'amategeko yanjye nandikishije nayo navuze. Icyo Lusuferi yakoze ni ukutitondera amategeko y'Imana.
bavandimwe, iyi ngingo ikeneye kumvikana kandi abantu bakamenya icyakora Lusiferi mu ijuru. Yashatse kugomera Imana, ashaka gukuraho gahunda y'Imana, ashaka gukuraho amategeko yayo. Imana ifite icyemezo irangije imuca mu ijuru. Reka tubaze Bibiliya tujye mu Kuva 18 twumve. Mwihangane tujyane rwose mu byanditswe tujye dusoma kuko ibi bintu biranditse. Ariko usanga abantu umuntu adafite ubujiji rimwe na rimwe kuva ntashaka kubyumva cyangwa se n'ubyumvisha ko bafite ubute ngiye rwose oya nshuti niba ushaka kujya mu ijuru biragusaba ko ubute bushira, biradusaba kwiyanga, biradusaba gutanga igihe. Reka babwire umuntu aba afite akazi umwanya wose akomarira mu kazi. Umuntu aba ari mu ishuri akarara yiga amanywa n'ijoro ngo azatsinde. Oya, umuntu aba afite gahunda runaka yo kujya ahantu runaka, agiye ku kibuga cy'indege akatishitike akagera aragenda amajoro gitamusiga. Kuki udafata ingamba ariko ijambo ry'Imana? Birasaba buri muntu ku giti cye kwigira mu byanditswe byera, kuko nimwe azasangamo Imana. Igihe birimo bita agaciro bigwe ko iby'agaciro kuri twebwe. Bavandimwe, reka dusome mu Kuva igice cyaho cya 18 umurongo wa 20 naho tubaze Bibiliya. Reka tujyane. Kandi ujye ubigisha amategeko yayo n'ibyo yategetse, ujye ubereka inzira bakwiriye gucamo n'imirimo bakwiriye gukora. Ujye ubigisha amategeko n'inzira. Bavandimwe, icyo Lusiferi cyamutumye ava mu ijuru, yashatse kutigisha inzira y'Imana, yashatse kutamenya inzira y'Imana ngo akurikize amategeko yayo, yahimbye indi nzira. Ngiki cyo ikisi yacu giye kuzira, ngiki cyo cy'abatusi bagiye kuzira. Satani azabashyira mu buyobe bwo gutangira guhimba izindi nzira zitategetswe n'Imana. Aha rero iyo usomye Guteka kwa 2:13 naho hari uko habivuga. Reka tujye twumve. Haragira hati ahubwo mujye muyoborwa n'Uwiteka. Haleluya. Ahubwo mujye muyoborwa n'Uwiteka Imana yanyu, muyubahe, mwitondera amategeko yayo muyumvira, muyikorere, muyifatanyeho akaramata. Yesu ashimwe cyane. Bavandimwe, Imana iraduhamagara uyu murongo watangwa, ahubwo mujye muyoborwa n'Uwiteka Imana yanyu muyubaha, mwitondera amategeko. Ngiki cyo Lusiferi yasabaga. Yesu agumye kuyoborwa n'Imana, yarangiza akitondera amategeko yayo. Iki rero Lusiferi yakoze icyaha gikomeye cyane cyo kutumvira amategeko y'Imana no gushaka gukora ubwami bw'Imana. Nkuko tubibona muri Ezekiel ngo yashaka kuzamura intebe ngo ajye mu cyimbo cy'Imana. Yarumvaga ko kubera umwanya afite umwemera ku ubushobozi bwo gukuraho amategeko y'Imana, maze akora icyaha gikomeye cyane. Bimurangiza ahubwo uko yagomba kuzamuka aramanuka. Yosuwa igice cya mbere umurongo wa 8 hari uko Yosuwa nawe yabyanditse arimo rero ese niki cyakuye Lusiferi mu kuri mu ijuru? Nta kindi, yashatse gukuraho amategeko y'Imana, yashatse kugomera Imana, yashatse kuva guhimba indi nzira itari Imana yari yararemye. Bavandimwe, dukeneye gushakashaka ibyanditswe, umuntu wese akigiramo, umuntu wese agashakashaka umwete, umuntu wese agashyiramo umwete. Niba ushaka kujya mu bwami bw'Imana, biragusaba gufasha hasi ubute, tugashakashaka mu ijambo ry'Imana, ugapfuka mugasenga, kandi Imana ikazakuyobora. Nta wundi muyobozi dukeneye usibye n'iri jambo ry'Imana. Yosuwa igice cya mbere umurongo wa 8, ibi biri mu gitabo cy'amategeko ntukarore kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro, kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose. Ntuzahirwa mu nzira zawe, ukabashishwa byose. Haleluya. Iki gitabo rero ni ijambo ry'Imana. Bavandimwe, iri jambo ry'Imana, ibi bihamya bikirimo, Imana irifuza kubidushyiramo, kandi amateka yacu bagakurwaho. Reka tujye muri Ezira igice cya 9 umurongo wa 10 twumve. Byageze ku bwo Lusiferi yafata icyemezo ngo abona yuko kubera ubwiza afite n'igitangaza yuko Imana izahindura amategeko yayo bakagira uko bumvikana. Reka babwire nshuti, ku mategeko y'Imana nta kumvikana usibye n'Imana. Nta na leta n'imwe wakora ku itegeko nshinga ryayo ryamaze gutorwa n'abaturage ngo ugire ngo nta ushaka kuko wabyumvikanisha kwawe. Niba ushaka kugendana nayo, ugomba kubahiriza amategeko yayo. Ikibabaje, Lusiferi yashatse gukora amategeko y'Imana agira ngo hari badazaguma mu ijuru. Byarangiye hanutse, kandi reka babwire, nubwo isi arimo ayisiribanga, nawe arabizi ko atariye, ndabizi neza ko hari abantu b'Imana amategeko agomba kwandika mu mitima.
kandi bizasoza batsinze. Reka tujye muri Ezira igice cya 9 umurongo wa 10 twumve. Noneho Mana yacu, ibyo ko byarangiye turavuga iki kandi ko twaretse amategeko yawe? Ezira amaze kubasobanurira ko baretse amategeko bagashaka abagore b'abanyamahangakazi, barahatura bati bareke ibyo byarangiye dukora iki? Twaretse amategeko yawe. Iyo umuntu aretse Lusuferi akireka amategeko y'Imana, yahise ahimbiza n'ingamba. Reka babwire, isi kikubwira ko iyanze amategeko y'Imana, ni cyiza kubwira ubona abantu bashaka abagore benshi. Muzasoma mu Itangiriro. Ni cyiza kubwira ubona abantu bashyigikiye ubutinganyi kuko baza amategeko y'Imana. Umva, abantu bazarwanya Imana n'amategeko yayo. Kandi kurwanya amategeko y'Imana no kurwanya Imana. Icyo cyaha Lusuferi wagitangije mu ijuru. Kandi reka babwire, nicyo cyaha kigomba gusoza isi. Ubusambanyi buzahabwa umudendezo. Abantu babukoreye bajya ngo nacyo babwiye. Bavandimwe, ibyaha bizaba byinshi kandi ndaje basomera ngo Lusuferi ngo yifuzaga ko umuntu yahabwa umudendezo. Bavandimwe, icyo bita umudendezo, uyu usomye mu Korinto ngo umudendezo ngo umuntu wese Imana yaremye yamuremanye umudendezo wo kwihitiramo. None si abantu ngo barwara umudendezo babarwanira iki? Ngo barwara umudendezo wo kubashyira mu bibi. Ntabwo umudendezo kugira ngo ubashyire mu byiza, ahubwo no kubashyira mu bibi. Abantu baraza kuwuhabwa, abantu bakora ibyo bashaka. Rero bavandimwe, Bibiliya iratangaje. Ibisobanura neza ko icyaha ari ukwica amategeko. Ntabwo icyaha Lusuferi yakoze so kindi, ahubwo kubera kutumvira Imana byageze ku rwego yica amategeko y'Imana. Imana iba itabyihanganira, mu ijuru hatangira intambara. Reka tubaze muri Zaburi 30, kandi uyu muntu ukeneye kumvikana cyane, kuko utumvikanye habaye n'ingorane zikomeye, kuko abantu bashobora kutazajya bumva ibintu bakazajya babyumva ukundi. Ariko nutumara kumenya ko icyaha ari ukwica amategeko, kandi tukamenya ko umugambi w'Imana ari kugomba kurinda itegeko shinga ryayo. Itegeko shinga ryayo. Zaburi hari uko umunyezaburi 37 nawe yabivuzeho, umurongo wa 31. Yaragize ati, amategeko y'Imana ye ari mu mutima we, nta ntambwe ze zizanyerera. Haleluya. Mbere yuko Lusuferi, mbere amategeko y'Imana yari mu mutima we, nta ntambwe n'imwe yigize inyerera. Igihe yakuragamo amategeko y'Imana, intambwe za Lusuferi zatangiye kunyerera. Bavandimwe, aha birerekana yuko kugira ngo Lusuferi agere ku mugambi we, yabanje kwanga amategeko yose y'Imana. Ibi rero byase bimushyira mu kaga cyane, kuko tugiye gusoma muri Zaburi 119 umurongo wa 45. Reka tubaze Dawidi nawe uko yabyanditse. Zaburi 119 umurongo waho wa 45 haragira hati, kandi nzagendana umudendezo kuko njya ndondora amategeko wigishije. Haleluya. Amategeko y'Imana bavandimwe niyo yashira umuntu mu mudendezo, kuko niyo atuma umuntu agenda mu by'Imana yigishije. Kuyakuraho rero ntabwo gushyira mu mudendezo, aho arushaho kugushyira mu bubata bw'ibibi. Igitangaje rero, abantu benshi ngo dukeneye guhabwa umudendezo. Uwo mudendezo ni ugukuraho amategeko, ni ugukuraho iby'Imana, amategeko y'Imana yose, kugira ngo nasige umudendezo w'ibavandimwe. Niyo mpamvu isi yose irimo iratangazwa nuko igomba kwishyira muri koko yamaze gukuraho amategeko. Icyo Satani atangije mu ijuru ni umugambi azakomeza mu isi. Bavandimwe, kuko kwa Lusuferi rero mu ijuru kugira ngo agomere Imana, nta kindi yakoze gikomeye, yatangiye kurwanya amategeko no gukuraho amategeko y'Imana. Yesu muri Zaburi 119 umurongo wa 115 hari ukuntu aho habivuga. Reka naho twasome twumve ibintu byose mu byumve neza. Haranditswe ngo iki? Zaburi 119 umurongo wa 155 baranditse ngo, agakiza kari kure y'abanyabyaha kuko batarondora amategeko wandikishije. Agakiza kari kure y'abanyabyaha kuko batarondora amategeko wandikishije. Bavandimwe, niba ushaka kumenya agakiza, ugomba kumenya amategeko y'Imana. Iyi ngingo ikeneye kumvikana. Abatuye isi bakeneye kumenya iyi ngingo. Iyi ngingo yari irengagijwe igihe kirekire. Iyi ngingo yarapfapfanye.
ariko ndashima Imana ko igomba gusoza ibwiwe abatuye isi. Ni ingingo Satani yatangije mu ijuru arwanya, kandi niyo ngingo n'uyu munsi none yibasiye. Tuzagumye kubibona, ariko kugira ngo umenye agakiza nuko ugomba kwitondera amategeko ariko zo baratubwiye. Agakiza rero Rusufero kikagenderamo yitonderaga amategeko. Umunsi yafashe icyemezo cyo kuyareka, agakiza yatangiye kukavamo. Bavandimwe, Yesu ni ku murongo w'174 haravuga ngo Uwiteka njye nifuza agakiza kawe, kandi amategeko yawe niyo munezero wanjye. Haleluya. Uwiteka njye nifuza agakiza kawe, kandi amategeko yawe niyo munezero wawe. Igihe Rusufero yari akiri mu mategeko y'Imana, yari mu munezero w'Imana. Umunsi yatekereje gukora itegeko na rimwe, akirindukiza ibitekerezo by'agategeko kubona ko adakeneye gupfukamira Kristo, yari atangiye kuba mu munezero w'Imana. Bavandimwe, niba ushaka umunezero, niba ushaka kugira ibyiringiro, itondera amategeko y'Imana. Imana igihe Rusufero yari amaze kugaragaza umuco wo gufata icyemezo cyo kugira ngo ave ku Mana, byagenze biti. Turimo tureba ko nta kindi Rusufero cyayakoze, nta wundi bugome yashyizemo. Ubugome yakoze bukomeye cyane nuko amategeko y'Imana, nta kindi. Icyo cyari gihagije kumukuza mu ijuru. Kandi reka babwire, uwo muntu ugerageza wese gufata amategeko y'Imana agakora n'inyuguti n'imwe, uwo waba uri we wese, ntabwo Imana izakwihanganira. Ntabwo Imana izakwihanganira. Baranditse mu nambaro ikomeye ku paje yaho 353, ariko akajwi kamwe kanyuranyije n'andi noneho kahungabanije uguhuza kwari mu ijuru, kwishyira hejuru, gucisha ukubiri n'umugambi w'umuremyi, byateye kwikanga ikibi mu bashyiraga imbere ikuzo ry'Imana. Nuko mu ijuru hateranira inama yo gukebura Rusufero. Aya magambo nagira ngo muyumve bavandimwe. Nuko mu ijuru hateranira inama yo gukebura Rusufero. Umwana w'Imana yamweretse ugukomera, ubugwaneza ndetse n'ubutabera bw'umuremyi, kandi anamwereka kamere itunganye kandi idahinduka y'amategeko y'Imana. Iki inama yateranye ajyaga imwereka gahunda y'umuntu idahinduka, kandi inamwereka amategeko na kamere y'amategeko y'Imana atajya ahinduka. Imana ubwayo niyo yarishyiriyeho gahunda ikurikizwa mu ijuru, kandi gucisha ukubiri n'iyo gahunda byatumye Rusufero asuzugura umuremyi we, maze yizanira ukurimbuka. Nyamara imiburo yakomeje gutanga mu rukundo n'imbabazi, ariko icyo yakoze ni ukumutera kwinangira. Umva bavandimwe, uko ubutumwa bwiza bubwirizwa mu mbaraga, uko abantu barimo bamenya ibintu bigiye gusukwa ku isi, uko ibyago n'uko bigomba kugwira isi, aho kugira ngo abantu benshi bazahinduke, bamwe bazafata ibyemezo binangire. Ariko wowe turi ku mushuti yanjye, ndaguhamagara kutinangira. Imana iragushaka. Imiburo uko yatambukaga umunsi ku wundi yatumye Rusufero yinangira. Buretse mu magambo akomeye cyane hepfo, Rusufero yemereye ishyari yari afitiye Kristo kumuganza, maze arushaho gushikama ku mugambi we. Kwirata ikuzo yari afite nibyo byamuteye kwifuza umwanya ukomeye, icyubahiro gikomeye cyane Rusufero yari yarahawe n'Imana n'impano. Ntiyanyuzwe nacyo, kandi ntibyamuteye gushima umuremyi. Yishimiye kurabagirana ko no kwishyira hejuru, maze yifuza guhwa. Amatwi munyumve, kuko ndashaka kubereka ibintu bibiri muri amakosa mugiye gusoma. Mbere y'iko Imana ica Rusufero mu ijuru, hari ibintu bigiye kubasomera dushaka umusozo. Hari ibintu bigiye kubasomera mugiye kuvamo muri iki gice. Reka bisome. Abamarayika bose mu ijuru bakundaga Rusufero kandi bakamwubaha. Abamarayika nanone bishimiraga gukora ibyo abategetse. Mwumve ko Rusufero ari umutegetsi mu ijuru, Imana yamuhaye akazi, kandi yabarushaga ubwenge n'ubwiza. Nyamara bose bari bazi ko umwana w'Imana ari igikomangoma cy'ijuru, kandi kahuje na se ububasha n'ubutware. Mu nama zose z'Imana Kristo yabaga zirimo, mu gihe Rusufero we atari yemerewe kujya muri izo nama. Uyu mumarayika ukomeye yarabajije ati, kuki Kristo yagira isumbwe? Ni mpamvu ki yahabwa icyubahiro kirenze cya Rusufero? Yatangiye kubaza umuremyi we impamvu n'abatahabwa icyubahiro kiri hejuru. Bavandimwe, ikigisho kirakomeye. Ikigisho kirakomeye cyane, niyo mpamvu Imana ikeneye kugendera umuntu ikakimwumvisha, kandi Imana ikajya idufasha cyane igihe twiga ibintu nk'ibi bikomeye. Koko ibi bintu dushaka kubyiga gutyo kumva ni ibintu wenda abantu bashaka kugira ngo ni ibintu bisanzwe, ariko ibi byigisho biraremereye cyane. Kuko ntiyaba yifuza ko ibintu nk'ibi byavugwa.
Ikiteka byose abifuza ko abantu bahera mu rujijo bagora bari ariko babwira ndashimira Imana ko Imana irifuza guhishura ukuri kose ko mu byanditswe byera. Imana irashaka ko isanga buri muntu wese kamusobanura ibyo ngiye gusoma. Mwuka w'amarayika basabye Rusufero bakamwigisha akinangira. Barabwirije bararangira bava mu nzira. Imana yakoze akazi gakomeye. Nibyo bintu birashaka kubabwira. Icyambere abamarayika bandi barasura Rusufero baramwigisha bamubwira ngareka amategeko y'ijuru, bamwereka tutagomba kwigumura, bamwereka yuko gifite amahirwe. Arangije Rusufero aranana arabyanga. Icya kabiri Rusufero ubwe Imana yaramusanze. Bavandimwe nshuti zanjye turimo tugera mu byigisho, ubona hari Imana iri gusanga. Imana yisangiye Rusufero ubwe iramusangira mwigisha imuha amahirwe yo kongera kwihana nayo igigwanange kayama. Birangira Rusufero afashe icyemezo cyo kwinangira. Uyu munsi wa none ababwiriza bazabwiriza, Bibiliya zizavuga, ibitabo uzabisoma, ariko babwira umwana wo kurimbuka n'Imana harubwa ibyago n'ingorane n'ibyiza byose bikusimburanyaho Imana igushaka, ariko bikarangira ufashe icyemezo cyo kwinangira. Ariko Imana iracyaguhamagara, iracyaguhamagara. Uracyafite andi mahirwe, wabasha gukira, biracyashoboka. Ihute, twamaze gukerererwa. Nugunya mudugudu w'ubuhungiro bavandimwe. Rusufero yavuye mu mwanya yari arimo imbere y'Imana, maze ajya gukwirakwiza umwuka wo kutanyurwa mu bamarayika. Yamaze igihe akorera mu ibanga, ahisha abandi bamarayika imigambi ye nyakuri mu kwerekana ko yubaha Imana. Satani yamaze igihe kirekire ameze nk'ukorera mu ibanga, maze mu Batesalonike ngo ntabwo Kristo azaza urya munyabugoma atarahishurwa. Bavandimwe, guhishurwa turimo tugiye kukureba muri insanganyamatsiko turimo tujyamo imbere, ariko bizabatangaza nuko umunyabugoma agomba guhishurwa. Reka babwire, agahishurwa mu mutima wawe, agahishurwa mu idini usengeramo, agahishurwa mu gihugu urimo, ku buryo abantu bose bazibona Satani. Ariko ndavuga bafite amaso, ndavuga bafite amaso nibo bazabibona. Kandi ndabizi ko nta kimana izakora nk'uko biri muri Amose itabanje guhishura abagaragu bayo. Yihatiye guteza kutanyurwa n'amategeko agenga b'ijuru, akavuga ko aya mategeko asaba ibintu bitari ngombwa. Akavuga ko ndajya mu icyaha, turimo tureba icyaha cyagushije Rusufero. Atangira kuvuga ko aya mategeko yo mu ijuru atari ngombwa, kubera ko kamere y'abamarayika yari itunganye. Yasabaga ko bakwiye kumvira ubushake bwabo, yashakaga ko yabikurura bakamuyoboka. Avuga ko Imana itamugiriye iby'ubutabera bwo yahaga Kristo icyubahiro kirenze. Yavugaga ko mu gushaka ubutware buruseho ndetse n'icyubahiro atagamije kwishyira hejuru, ko ahubwo ashaka guhesha umudendezo abaturage bose bari mu ijuru, kandi kubw'ibyo bashobora kugera ku rugero rw'imibereho rwisumbuye urwo bari barimo. Iki ni ikinyoma. Niyo mpamvu mu gukora amategeko y'Imana isi izabeshywa. Isi izabeshywa ko barimo bayishakira ibyiza by'igitangaza. Satani azayibeshya avuga ngo nimuze dukore bino nibwo tuzagira imibereho myiza. Iki ni ikinyoma yatangije mu ijuru, ni nacyo agiye gusoresha isi. Reka babwire, ikinyoma Rusufero yatangije mu ijuru abeshya abantu ngo barashakira umudendezo wo kubaho ubuzima bwiza. Nicyo kinyoma kizongera kigasoza isi, kandi abafite amaso barimo barabibona. Nicyo kinyoma gikuru gihatse ibindi. Uko ibinyoma bya Rusufero byose bigenda bishoreranye tuzagenda tubireba, ni nabyo azayoboza isi. Uko yabiyobesheje abamarayika batari baracumuye, batari bazi icyaha bakagwa bakamwizera. Uyu munsi none umurongo munini mu isi uzajya inyuma ye. Ibi bavandimwe, iyo tubisoma dutya mu kuri dukeneye kumenya ukuri, kandi abantu bakamenya ukuri, kuko bivuga ngo muri Yohana 14:17 ngo namwe muzamenya ukuri, kandi ukuri kuzabatura. Ukeneye kumenya umugambi w'Imana kandi ugasobanukirwa n'ikimana gushakaho. Ntabwo iyo tubwiza ukuri hari abantu bavuga ati buriya bari abantu bafite icyo bagendereye. Oya shuti, nta rwose nta wundi mugambi mubi dufite. Urukundo duhatwa kuvuga amagambo y'Imana ngo abantu bayizere tuzabana umugambi wo mu ijuru, nta kindi rwose. Kandi biratunezeza, nta rimwe na rimwe hari abantu bagira ngo nta zindi nyungu ntazo. Inyungu ni uko iyo umaze kumenya Kristo aguhamagara kubwira n'abandi. Kandi reka mabwire, Satani n'umwanzi mubi. Ejo bundi imbabazi nizimara kurangira nibwo muzabona ubugome bwa Satani. Rero bigishoboka no kwiyarura.
aha rero ibanga rikomeye Satani yakoresheje ngo yabwiraga abaturage ngo ndashaka kubahesha umudendezo, ariko ababwira ni impamvu ki mumva imubazo ko ngo umudendezo Satani arimo ahamagarira abantu, umudendezo isi irimo ahamagarira abantu kujyamo, ntabwo ari umudendezo kubahiriza amategeko y'Imana, ni umudendezo Rusuferi yatangije mu ijuru. Bavandimwe, uyu ni wo mudendezo Rusuferi abwira abantu bose ko ahubwo ashaka guhesha umudendezo abaturage bose bari mu ijuru, kandi kubw'ibyo bashobora kugera ku rugero rw'imibereho rwisumbuye. Ibi bintu murebe isi irimo ishaka umudendezo ngo abantu babeho mu mudendezo. Abantu bagiye gukora ibyaha ngo bagotomera ibyaha nk'abanywa amazi, abantu bagiye gukora ibyaha ku buryo umuntu azavuga ati ibi byo birarenze. Kandi icyaha gikomeye ni ugukora amategeko y'Imana. Ngira ngo murabizi neza ko muri leta imwe muri Afurika heretse kubyumva no kusoma ku kinyamakuru biherutse gutangaza ngo abantu bakora ubusambanyi ngo ntabwo ari icyaha. Umva, abantu bazarwanya Imana. Umva, mu ntambara ikomeye abadepite cyangwa se abantu bahagara inteko zishinga amategeko bazajya bicara bashyira amategeko yo kurwanya Imana gusa. Muzabibona vuba. Kandi ibi byaratangiye bizakomeza. Nta wundi muntu biri inyuma ni Satani. Afite umugambi mubi, kandi ndashimira Imana ko Imana ibire ku rugamba. We yizere, yeregera intege nke zawe izakurwanya kandi uzatsinda. Imana kubw'imbabazi nyinshi yihanganiye Rusuferi igihe kirekire. Haleluya. Mana nziza y'urukundo, turagushima ko yihangana. Imana yihanganiye Rusuferi igihe kirekire. Niyo minsi kwihanganiye, niyo minsi nyihanganiye. Reba warapfuye muri bari runaka, ariko Imana mugika kwihanganira. Nk'uko yihanganiye Rusuferi igihe kirekire, ntabwo igihe cya mbere yahaga icyicaro umwuka we wo kutanyurwa yahereye ko akurwa mu mwanya w'icyubahiro yari yarahawe. Haba ndetse n'igihe yatangiraga kugenda avuga ibinyoma imbere y'abamarayika bumvira, ntabwo yakuye mu mwanya we. Yamaze igihe kirekire arekewe mu ijuru. Inshuro nyinshi yagiye asezererwa ko azababarirwa naramuka yihaniye kandi akayoboka Imana. Haleluya. Sibana n'inyarukundo bavandimwe. Imana amusize ati rwose niwihana uzababarirwa kandi umwanya ntabwo uzakurwamo. Ariko Rusuferi yamaze gufata icyemezo. Umunsi wa none ugana n'umuntu akubwira ati ngewe amategeko y'Imana rwose numva nta kibazo. Surasamara tishwida n'itegeko ry'Imana, ati suri batishwida ukavuga yose wajya kurya isaha ariko aho ngaho namwe murakabye. Buriya Satani ni umugome cyane, ni umwanzi, ni umugome. Reka mbabwire, biratangaje ko umuntu yavuga byose ariko yagiye kwisata agashira akadomo. Ujye wumva ntacyo bimutwaye kuba wakoresha. Umva, nushaka kuzoza amategeko 9 yose, ariko nubura muri imwe bizaba bihagije kuzarimbuka, kuko arabizi ko icyaha kimwe gihagije ko cyatuma umuntu atajya mu ijuru. Ariko bavandimwe, imbabazi z'Imana zigumya guhendahenda kandi zindingira cyane umuntu z'umuntu. Ese urahita mu ruhande rwiza cyangwa mu ruhande rubi? Shuti, uhitamo neza uzabona ubugingo. Barandika ngo umwuka wo kutanyurwa ni wari warigeze umenyekana mu ijuru. Kwikubitiro na Rusuferi ntiyamenye ibyo yakoraga. Kwikubitiro na Rusuferi ntiyamenyaga ibyo yakoraga. Uzi ko umuntu, biratangaje ko umuntu yaba arimo yica amategeko y'Imana, ariko wamubaza ati kuzi ibyo umuntu urabizi, nawe akabona abaye nk'ujije. Reka mbabwire, Imana ni igitangaza. Hari ikintu kitajya kirya ruswa bita umutima nawe umuntu yaremamo. Nubwo ibibwirizwa wapfuka amatwi ntubyumve, ndabizi neza ko umutima nama wo gusura hari Imana igihakorera kuko ati aho nawe ahora yobye ibyo uri musibyo kandi ukabibona. Hano amagambo ngo ariko ubwibone bwamuje kwicisha bugufi, yakomeje gushyigikira inzira ye yahisemo atezuka, akomeza kwinangira avuga ko adakeneye kwihana, ko ahubwo yiyemeza rwose gushoza intambara ikomeye arwanya umuremyi we. Iyi ntambara Rusuferi yatangije niyo kurwanya umuremyi no kurwanya amategeko twabonye mu gitabo cy'umugenzi. Iyi ntambara yo kwanga Yesu, akanga n'Imana n'amategeko ye, akanga n'abantu be. Reka mbabwire, yamaze gutegura urugamba ruheruka kandi barimo bararwinjiramo neza. Ikibabaje, ingabo za Kristo zimeze nk'izisinziriye. Ese wakwemera ukihuta cyane kuko intambara atangiye mu ijuru yo kurwanya Imana n'amategeko yayo? Wakwemerera Imana uyu munsi waboneka kwarura aho uri ikagushyira mu murongo muzima? Amahirwe guhitamo ari mu biganza byawe. Barandika ngo turacyari mu ntambara ikomeye kuri cya cyigisho, ndetse n'imiburo ya Yesu yamuhaye amugira inama yo kureka ubwo bugome yarayigoretse, ayihinduramo gahunda ze z'ubugambanyi. Bavandimwe, Bibiliya igiye kugorekwa. Bibiliya igiye guhinduka ubugambanyi ku buryo abantu bagiye kwifashisha bagambanira abana b'Imana. Mugiye kubibona vuba.
abapasitori bagiye kuzigoreka, bagiye kurakazwa nuko abantu bavuze ukuri, nibarangiza baguruke bayigoreke. Ndakwinginze, sisaba kwigishwa n'abapasitori, sisaba kwigishwa n'abapadiri cyangwa abashehe, ndasanga Imana yamuje gusura igiye kwigisha. Niho honyine uzamenya ukuri. Abantu bose bamenyereye kwigishwa n'abantu, abo bose bagomba kuyoba. Ariko abantu bigishwa n'Imana yo mu ijuru bazahama, bazamera nka rya somo muri Yeremiya 17 ngo bazamera nk'igiti cyatewe ku mugezi. Abo bazaba bakomeye, kabona nubwo imvura izagwa, kabona nubwo amapfa azatera, ahubwo ngo imizi yabo izashorera mu mugezi. Haleluya. Kandi uwo mugezi ni Yesu Kristo. Ndahamagara umuntu wese, niba ushaka kugira ngo ugire ubugingo buhoraho, niba ushaka kujya mu ijuru ngo ubone imbaraga zinesha icyaha, niba ushaka kuba ko ushaka umuntu w'Imana ukomeye utazasubira inyuma, iga ijambo ry'Imana. Kandi uryiga uzabona imbaraga zinesha icyaha. Aho niho honyine uzabasha kubona gutsinza. Bavandimwe, abamarayika bamugiriye icyizere cyane, yari yarabagaragarije ko yarenganijwe kubw'umwanya yarimo utubashywe, kandi ko umudendezo we ugiye kugabanywa. Yahereye ku kugoreka amagambo ya Kristo maze akurikizaho kubeshya. Ibintu tuzabireba neza mu cyigisho kizakurikira, ndahamagara kuzacyitaho cyane. Uko yagoretse amagambo ya Kristo tuzabireba. Bibiliya itangira kwandikwa mu itangiriro, ni nako yatangiye kugoreka. Uko yagoretse amagambo y'Imana mu ijuru, ni nako yagoretse amagambo y'Imana mu isi. Tuzabireba. Ni wo mugambi we. Mu ijuru yagoretse amagambo y'Imana, no mu isi niko bimeze. Niyo mpamvu abeshya abantu ngo amategeko yavuyeho, hanigisho bivuga ngo amategeko ngo yarayabambye, ngo n'ibindi bishuti bira n'ibinyoma bya Satani. Yisomye intambara ikomeye ku ipaje yo hakurya ya 355 ngo yakoresheje uburyarya n'ubucakura. Umva amagambo akomeye cyane. Yakoresheje uburyarya n'ubucakura bukomeye kugira ngo afate ibitekerezo by'abashaka kugira abayobokere. Yari afite imbaraga zikomeye y'ubushukanyi, kandi bwo kwiyoberanya yitwikirije ikinyoma. N'ubu niko azabikora. Yakoresha imbaraga z'ubushukanyi zikomeye cyane, kandi yari yitwikirije ikinyoma. Yari yageze ku ntego ye. Ndetse n'abamarayika, mutega amatwi amagambo aremereye, ndetse n'abamarayika bayoboka Imana ntibashoboraga kumenya neza imico ye cyangwa ngo babone aho ibyo yakoraga byerekezaga. N'abamarayika bo mu ijuru bayobotse Imana nabo ntibashe batahura umugambi we. None se wowe ukurikije intege nke ufite zo kwiga ijambo ry'Imana, ukurikije intege nke ufite zo gusenga, urabona uzapfa kumenya umugambi wa Satani? Biragusaba imbaraga. Bavandimwe, ubushake n'ubwawe, gufata ibyemezo n'ibyawe, ariko kwigisha no kwijuru. Imana iteguye kudukoresha by'ubutwari, kandi nituyemerera izatugeza ku ntsinzi. Ntabwo bashoboraga kumenya ingaruka ziteye ubwoba zari zigiye guturuka ku kwirengagiza amategeko y'Imana. Bigitangira, Satani yari yahishe umurimo we, awutwikiza ibisa no kubaha Imana. Mbega amagambo aremereye. Ubwo yinjizaga kutanyurwa mu ntekerezo z'abamarayika yayoboraga, yari yaragiye akora mu buryarya bukomeye, yerekana ko ashaka gukura kutanyurwa mu ijuru. Umva nawe, ubwo yasabaga ko muri gahunda n'amategeko y'ingoma y'Imana habamo impinduka, yabikoze yitwaje ko ibyo byari ngombwa kugira ngo mu ijuru hakomeze kuba uguhuza n'ubumwe. Abantu bazakuraho amategeko y'Imana bagendere ngo kugira ngo bakunde bahuze, bagiye guhuza n'ubumwe. Harya iyo nyigisho yabiriho, abakora iki cyigisho nabo bazagera mu ubushakashatsi. Satani azakuraho amategeko, ahamagarira abantu kuyakuraho kugira ngo bakunde bahuze, bagire ubumwe. Ubisi niyo yerekeje, irashaka ubumwe n'ubwiyunge, irashaka bose bagira amahoro. Bavandimwe, iki kinyoma cya Satani yatangije mu ijuru, n'iki kinyoma kigiye gusoza isi. Niyo mu ijuru habaye intambara. Impamvu Kristo yatangije intambara mu ijuru, muyumve neza, kugira ngo akure Satani. Satani ikinyoma cya kimaze kujya habona, kandi Yesu agomba guhaguruka akagikuraho. Reka babwire, niyo mpamvu ndashima Imana ko Yesu agiye kugaruka. Impamvu agiye kugaruka ni iyi: ibinyoma Satani, iki kinyoma cyamaze gukwira isi. Bavandimwe, iki kinyoma gifite imbaraga cyane, kandi abaturage b'isi yose bamaze kukijyamo inyuma, bamaze kuyikurikira bayitangarira. Niyo mpamvu Yesu agiye guhaguruka. Nta kindi kigiye kumuhagurutsa, agiye guhaguruka kubera ko n'ubundi cya kinyoma cya kimaze kuganza mu ijuru, isi yose yamaze kukijya inyuma. Guhishurwa kwa Kristo mu isezerano rya kera, twahereye mu ijuru, tuzakomeza, tuzagera no mu rishya, tubirebe neza. Bavandimwe, ndasaba buri muntu wese kwita kuri ibi bintu,
kuko ibi bintu birakomeye cyane, kuko abantu bagiye guhura n'ikigeragezo gikomeye cyane, kuko abantu umuntu uzagerageza gukuraho uyu mudendezo Satani yatangaje mu ijuru akagerageza kuwukuraho mu isi, wese azagerwaho n'ingaruka z'umujinya Satani afitiye abantu b'Imana. Mu mikorere yayo no mu guhangana n'icyaha, Imana yakoresha ubutungane n'ukuri. Satani we yagomba gukoresha iby'Imana itashoboraga gukoresha, ari byo uburyarya n'ubushukanyi. Yashatse uko agoreka ijambo ry'Imana kandi arigaragariza nabi imigambi y'ubutegetsi bw'Imana imbere y'abamarayika, akavuga ko Imana ari intabera mu gushyiraho amategeko n'amabwiriza abaturage bo mu ijuru. Yavugaga ko Imana isaba ibiremwa byayo kuyiyoboka no kuyumvira, ngo ubwo Imana ubwayo iba yishakiye kwishyira hejuru. Kubw'ibyo rero byagombaga kugaragazwa imbere y'abaturage bo mu ijuru n'abo mu yandi masi ko ubutegetsi bw'Imana butabera kandi ko amategeko yayo atunganye. Haleluya. Bavandimwe, cyigisho ndagikunda cyane kuko cyongera kunyereka ishusho y'Imana, cyongera kunyereka ko Imana ari urukundo, cyongera kusobanura ko Imana yadukunze, kandi ndanezerwa ko cyongera kumpa amahirwe kumenya umudendezo wanjye muri Kristo Yesu wo kubaha Imana nta gahato. Imana rero iha uburenganzira ibiremwa byayo, nawe niyo mpamvu ufite uburenganzira, niyo mpamvu ufite uburenganzira bwo gusoma cyangwa ukayihorera, niyo mpamvu ufite uburenganzira bwo gusenga cyangwa se ukabyihorera, mpamvu ufite uburenganzira bwo kuvoma cyangwa se ukabyihorera, ariko ibyo byose ukubyitondera uko urushaho kumenya ukuri kw'Imana. Imana igendesha urukundo rwayo kugira ngo tuzayikurikire tunezerewe, kandi umuntu wese wifuza kujya mu nzira y'Imana ayigema yise. Mu ijuru haba intambara, byashuwe 12:7, Mikayeli atabara kurwanya cya kiyoka. Haleluya. Ndashimira Imana ko aha Satani habuze. Ndashimira Imana rwose ko Satani habuze, kandi uko habuze mu ijuru niko Imana yifuza ko habura mu mitima yacu. Bavandimwe, iyo usomye muri iki gitabo cy'intambara ikomeye, ku magambo nshaka kuza gusorezaho, baranditse ngo amacakubiri n'imikorere ya Satani yateje mu ijuru, Satani ubwe yayageretse ku mategeko y'Imana n'ubutegetsi bwayo. N'amacakubiri yose yateje yabifashe byose bigereka ku Mana no ku mategeko yayo. Ikintu gitangaje gusoma mu gitabo cy'intambara ikomeye hano, baranditse ngo n'abamarayika batamukurikiye nabo ababwira yuko nabo bafite ikibazo, ko ahubwo bayobye. Ni nako bigomba kugenda uko iyo ntambara yatangiye mu ijuru, uko yafashe ubugome bwe bwose akabugerekaho n'amategeko y'Imana byose akabikura akabigereka ku Mana kandi nyirabayazana bibaho. Ibibera mu isi arimo akora n'ubugome bwe, n'ubundi agiye kongera bigereka ku Mana no ku mategeko yayo. Niyo mpamvu isi igomba gukora umubiri ukwiye kuro byihuse, koko Antikristo agomba kwishurwa, n'igihe umwanzuro wari umaze gufatwa ko adakwiriye kuguma mu ijuru, Imana niyo yahise irimbura Lusiferi, kubera ko umurimo ukora mu rukundo ari wo Imana. Bavandimwe, ndahamagara iyi paji yose muzayisome, baranditsemo muri paji ngo Imana yihangana Lusiferi kuko iza kwita imurimbura. Ikibazo abantu benshi bajya bakibaza, iza kwita imurimbura kiragiye, hari amasi ataracumuye n'abamarayika mu rugabo nabo bari batarasobanukirwa, twabisomye. Ariko ndashima Imana ko kwihangana kwe abantu bagiye babisobanukirwa. Nusoma ko n'abahanuzi ngo byageze ubwo Yesu ashyirwa ku musaraba ati ni kuriya ni buriya bugome bwe, bajya bamenya ubugome bwa Satani. Bavandimwe, Satani ni umugome. Satani yanga Imana, yanga amategeko yakanga n'abantu b'Imana kurenza urugero nabibabwiraho, kiretse ijuru rigusuye rigakora ku bugome afite. Aha rero ubwo intambara yo mu ijuru yari igeze ku maheruka rwose, uwo mushukanyi ukomeye yakomeje kugaragaza ko afite ukuri. Ubwo hatabaga itangazo ko Satani n'abamarayika bose bamuyobotse bagomba gucibwa mu ijuru, nibwo uwo muyobozi wigometse yashyize ku mugaragaro ko arwanya amategeko y'Imana, yongera gusubira mu byo yavuze mbere ko abamarayika badakeneye kugenzurwa, ko ahubwo bakwiriye kurekwa bagakurikiza ubushake bwabo, kandi ko ibyo ari byo bizabayobora neza. Yarwanyije amategeko y'Imana, avuga ko ababuze umudendezo, kandi atangaza ko umugambi we ari uwo gukuraho ayo mategeko burundu. Bavandimwe, ibi biraremereye. Yarwanyije amategeko y'Imana ku mugaragaro, kandi atangaza ko yashaka kuyakuraho burundu. Iki kintu cyaramunaniye mu ijoro aracibwa. Iki kintu mwise akigejeje kure. Iki kintu Lusiferi azakirakarira, kandi uyu munsi wa none ageze kure arimo ayakuraho. Ngiki cyamukuye mu ijoro.
maze agenda azana ubundi buyobe ku ruhande ngo yakwemuje n'inama ngo ntaho bihuriye. Yatangaje kumugaragara ko adashaka amategeko y'Imana, aravuga ngo ndashaka kuyakuraho. Reka babwire, ntabwo Yesu azaza ujya mu nyabugoma turahishurwa. Niyo nsanganyamatsiko y'ibyigisho turimo twigisha, ari nayo mpamvu uko yari amaze kubitangaza ku mugaragaro, Mikayeli yarahagurutse aramumanura. Uko rero babitangaza ku mugaragaro, Mikayeli agiye kongera ahaguruke yongera aze amutsembe. Yarwanyije amategeko y'Imana, avuga ko ababuze umudendezo, kandi atangaza ko umugambi wari wo gukuraho ayo mategeko. Yavuze ko urwo ruzitiro rukuweho byatuma ingabo zo mu ijuru zirushaho kugira icyubahiro n'imibereho myiza kuruta mbere. Igihe iki cyagambiriye arimo avuga ati nimukuraho ayo mategeko aboha abantu biruko bavuga ngo by'imisatsi, abantu biruko bavuga iby'imyambarire, abantu bavuga iby'imirire, ibyo byose ati nimubikuraho abantu bagira umudendezo. Bavandimwe, mugira amakenga kuko n'umwanzi kandi afite gahunda mbi cyane. Ya gahunda imwe yatangeje mu ijuru niyo agomba kugaragaza uyu munsi wa none. Ese muvandimwe urebye ubona uko yarimo amategeko? Ngiki ahisi yamaze kurama. Isi yamaze kurama. Nguyu umugambi wa Satani no gukura amategeko yose y'Imana. Uyu munsi wa none ntibakwigisha ibintu bya taperase. Umunsi wa none ntabwo bakwigisha ibintu byo kwihana. Uyu munsi ntibakwigisha ubuhanuzi. Kubera agomba guhaguruka agakuraho amategeko yose, maze bagashaka ubworoherane kugira ngo abantu babane amahoro, abantu babane nta komundi, abantu babane umuntu ako byishakiye, abantu bagomba umudendezo gukora ibibi, kandi barinze bakavuga ko bakora ibintu byiza. Bavandimwe, Imana yonyine niyo yahagurutse irwanya ikibi. Reka babwire, Kristo agiye guhaguruka. Atarahaguruka akikikora imbabazi, waza ukamusanga kuko aracyahamagara yinginga cyane, kandi arifuza kurakora ikintu gikomeye ku bugingo bwawe n'ubwanjye. Umwuka watangije ubwigomeke bwo mu ijuru uracyateza ubwigomeke n'uyu munsi none ku isi. Satani akomeje kugenza abantu nk'uko yakoze ku bamarayika. Muri iki gihe umwuka uganje mu batumvira nk'uko nawe yabigenje. Bashaka gukuraho iby'amategeko y'Imana babuza, maze bagasezerera abantu umudendezo bazagira binyuze mu kurenga ku byo amategeko asaba. Abantu bose basezerera kubohoka. Mpamvu abatinganyi bagomba gukora ibyo bashaka, abasambanyi bagakora ibyo bashaka. Abantu bose bagomba guhabwa umudendezo wabo. Umudendezo ntabwo ari kurwanya Imana, no kurwanya Imana. Kandi niba isi igezeho kwirwanya Imana ku mugaragaro, Mikayeli agiye guhaguruka. Daniel 12, Mikayeli agiye guhaguruka. Reka babwire, ntabwo Yesu azagaruka agiye kwa Mariya na Yosefu mu muvure, ibyo mubimenye. Ntabwo Yesu azagaruka aje kubambwa ku musaraba. Ntabwo Yesu azagaruka aje gucungura abantu, azagaruka aje guhora ikibi. Kandi Imana ntabwo ari umunyabyaha, ahubwo yari icyaha. Muvandimwe wanjye, birashoboka ko wahara byose, birashoboka ko wahara amagara, birashoboka ko wasigara uri umukene, birashoboka hari wenda wakwambara ubusa, ariko kugira ubugingo ni by'agaciro. Mwuka Wera asure buri muntu, kandi akwereka ubugome Satani yamanukanye mu ijuru. Yamanutse afite umujinya mwinshi ariko ibyasho byatubwiye. Yamanutse yarakaye, yamanutse afite wishyira Imana, ariko ndashima Imana ko Imana izagumye kutugwanirira kandi tuzatsinda. Aha rero ngo gucyaha icyaha biracyabyutsa umwuka w'urwangano no kwinangira. Iyo ubutumwa bw'Imana buburira abantu bugeze mu mutima, Satani atera abantu kwigira bere no gushaka ababashyigikira ku cyaha cyabo. Ubutumwa bwiza buzwi iteka ryose bihita biteza intambara. Niyo mpamvu ushaka kumva ibi bintu ukabona umuntu rwose biramubabaje, ariko bavandimwe ni umwanzi niko ateye, ku buryo umuntu avuga ati ibi bintu yavuze kubera iki? Inshuti zanjye, nyamara ukuri kw'Imana ntabwo kuzajya gucicikishwa, kandi ntabwo ushidikanya ko ubu butumwa bukeneye kubwirwa isi yose. Abantu bakeneye kumenya ubugome bw'umwanzi, bakamenya uburyo Satani yanga Imana, akanga n'amategeko yayo, kandi akanga n'abantu bayo. Hano baranditse amagambo akomeye ngo mu cyimbo cyo gukosora amakosa ye, cyangwa cyo gukosora amakosa ye bamaze kumva ubutumwa, barakarira ababacyaha nk'aho ari we ntandaro y'ibibazo. Uhereye mu gihe cy'umukiranutsi abere ukageza none, uwo ni wo mwuka wagiye ugaragarizwa abantu batinyuka gucyaha icyaha. Igihe abere yabazaga murumuna we ati, mukuru ati, kuki wazanye igitambo kitava amaraso? Yahise amuhemba kumwica. Reka babwire bavandimwe, ntabwo Abeli, Kayini na Abeli ntabwo bapfaga isambu.
ntabwo Kayini na Abeli bapfaga amoko, ntabwo Abeli yari umututsi cyangwa ngo abe umuhutu, ntabwo Kayini yari umututsi cyangwa abe umuhutu. Ibyo si byo bapfaga. Ntabwo bapfaga umuzungu cyangwa umwirabura, ibyo mubimenye neza. Bapfuye Kirisito. Umwe yamenye Imana yigenderamo, undi arayihakana. Iki ni cyo kigiye gusoza isi. Ntabwo abantu bazongera gupfa ikindi. Ntibizagutangaza. Umugore azamenya ukuri, umugabo natakujyamo ahinduka umwanzi we. Ntabwo bapfaga amasambu dore ko nguye amaze abantu. Ntibapfaga ubutunzi dore muri bwo bw'amaze abantu. Isi yose yari mu biganza by'abana abana babiri gusa. Bapfuye iki se? Menya ukuri urebe. Nkuko Rusuferi yazanye urwango mu ijuru ruturutse mu kwigomeka yanga amategeko y'Imana, abayakurikiza bose bitegure kwangwa. Oya, abantu b'Imana bitegure bose kujya bitegure kuyashyira mu bikorwa. Umva nkubwiye, ushyira ibintu mu bikorwa by'ukuri, umuragendo kumwanzi wawe kandi mwabanaga mu mahoro. Aha rero biradusaba kwikira mu biganza bya Yesu, kandi biradusaba ko Yesu ategura kuturengera. Dusoza hari amagambo ushaka kubasomera ari mu bakurambere n'abahanuzi dushaka ko tuza gusoza, ariko mbere yuko dusoma mu bakurambere n'abahanuzi reka dusomere isomo riri Zaburi 119. Reka dusome ku murongo waho wa 77. Baranditse ngo iki? Haragira hati: ibambe ryawe ringeraho kugira ngo mbeho, kuko amategeko yawe ari yo munezero wanjye. Ibambe ry'Imana iyo ritugezeho, amategeko y'Imana dushyira mu munezero. Igihe Satani yifuza ko tuyavamo ngo kujya mu munezero. Bavandimwe, wankundira ukareba inzira zawe nawe wasubira inyuma, Imana ikiyamwe ibiganza ikaza kwakira. Ni amahirwe yawe. Irindi somo Zaburi 119 umurongo wa 91 haragira hati: amategeko yawe niyo tuma byose bibaho uyu munsi, kuko byose bigukore. Haleluya. Amategeko yawe niyo tuma byose biza gute? Byose bibaho. Bavandimwe, amategeko y'Uwiteka niyo tuma byose bibaho. Bavandimwe, birashoboka cyane ko abantu ingingo cyane kuyumva ntabwo na rimwe, ntabwo kugwa kwa Satani nta hantu bihuriye n'irema ry'umuntu. Oya rwose, ahubwo yaricaye yanga amategeko y'Imana, afata icyemezo cyo kuyarwanya ku mugaragaro, birangira aciye mu ijuru. Nubwo n'ibindi byose byagiye bikurikiraho, ariko Rusuferi yanze amategeko y'Imana, kandi urwo rwango yagize yagumye kurukurikirana bugingo n'ubu muzabibona azasoza n'undi ari yarwanya, kandi ageze kure arimo bishyira mu bikorwa. Page 23 abakurambere n'abahanuzi dushaka umusozo ku page 25 paragraph isoza, kujya dusome ku paragraph yo hakurya. Uko kutumvikana kwabaye mu ijuru, Satani yagushije ubutegetsi bw'Imana. Yavuze ko ibi byose bikomoka ku butegetsi bw'Imana. Avuga ko umugambi we wari wo kuvugurura amategeko y'Umuremyi. Oya, avuga ko umugambi wari wo kuvugurura amategeko y'Umuremyi. Harya abavandimwe, ndashaka kubaza ikibazo. Ninde uretse kuvuga ngo amategeko y'Imana agomba kuyavugurura? Murabizi neza ko Papa Francis ariko gutangaza ko agomba gukuraho amategeko y'Imana kayavugurura, hakiremwe ivugurura. Ibi bintu ni Satani wabitangaje mu ijuru. Akitangaje mu isi, hari abantu bamaze kuba inshuti za Satani ku buryo basigaye nabo batangaza umugambi yifuzaga gushyira mu bikorwa. Uko kutumvikana kwabaye mu ijuru, Satani yagushinjije ubutegetsi bw'Imana. Yavuze ko ibi byose bikomoka ku butegetsi bw'Imana. Avuga kandi ko umugambi we wari wo kuvugurura amategeko y'Umuremyi. Nuko Imana iramureka ngo yerekane kamere y'ibyo yiratanaga, kandi anagaragaza uko yajyaga guhindura amategeko yayo. Imirimo y'ubwayo niyo yajyaga kumuciraho iteka. Satani yari gukomeza kwemeza ko atigeze yigomeka. Byari ngombwa ko ibyaremwe byose bibona umushukanyi, akishyira habona akamenyekana. Reka babwire bavandimwe, reka ngarukire hafi icyo ushaka kubabwira. Imana gutinda kuza kwa Yesu ni ukugira ngo iby'abantu bijye habona. Niyo mpamvu niko umugambi wa Satani muragenda ujya habona. Ubu abantu bose bazabibona. Reka mbabwire, abantu bagiye kubona Satani ku mugaragaro. Agiye kurwanya inkunduro nk'iyo yarwanye mu ijuru. Kuri uyu musozo w'amateka agiye kuza hibere, arwana n'abamarayika bose, ndetse n'ingabo yamaze gutereninga mu isi, ku buryo bagiye kumufasha umurimo uheruka. Bavandimwe rero, ndashimira Imana ko igihe bazarimo barwanya amategeko y'Imana n'Imana n'abana bayo, Imana izaba yarafasha abana bayo yarabanditsemo amategeko yayo.
isoni byashuwe twatangiriho igice cya 12 no tujye no gusoreza raso mutuzobone kwigarukaho cyane muri ibyigisho byacu byishuwe kwa Kristo mu isezerano rya kera n'iricya. Iyo urebye mu ijuru ugashukirwa n'icyakwezwe suferi mu ijuru nta kindi rukwica amategeko y'Imana. Yesu 12 umurongo wa 7 no twatangiye tujye gusoreza. Mu ijuru haba intambara, Mikeli n'abamarayika batora kurwanya cya kiyoka kirwana n'abamarayika bacyo nibanesha, kandi mu ijuru haba ntaho hakiboneka. Cya kiyoka kinini kiracibwa aricyo yanzoka ya kera yitwa umwanzi na Satani, aricyo kiyobya abari mu isi bose, nuko kijugunywa mu isi n'abamarayika bacyo bajugunywa nacyo. Numvijwe rirenga ari kugira mu ijuru riti none hagakiza gasohoye n'ubushobozi bw'ubwami bw'Imana yacu n'ubutware bwa Kristo wayo, kuko umurezi wa bene data ajugunywe hasi wahoraga barega ku manywa na nijoro imbere y'Imana. Nabo bamunesheje amaraso y'umwana w'intama n'ijambo ryo guhamya kwabo, ntibakunda amagara yabo, ntibanga no gupfa. Bavandimwe, dusangiye na tanyababwa ko dusangiye icyaha twakumuye kuri Adamu, tugasangira agakiza ko muri Yesu Kristo. Ndabahamagarira yuko niba mu ijuru habonetse intambara itangijwe n'uko umuntu yagomeye Imana akanga amategeko yayo, uyu munsi none iyo ntambara Kristo wayitangije akanesha, aritegura kuyitangiza mu mutima wawe, yongera kuguha ubushobozi bwo kunesha icyaha mu bugingo kandi kugira ngo kwitondera amategeko yayo. Ikindi ndabwira buri muntu wese ubasha kuba yamenya ukuri kw'ijambo ry'Imana nk'uko tumaze kukumva, kwihutira gushyira mu bikorwa kuko ntagira ukundi. Kuko dusoma byasho ko Satani yatumanukiye afite igihe gitoya. Reka Mwuka Wera adusure kandi aduhamagare gukurikirana ibyigisho cyane, kuko ibi byigisho uko uzagera umenya umugambi wa Kristo guhishurwa kwe buhoro buhoro, tuzagera tubyiga buhoro, kandi ndabizi ko bizagera ku mugambi wabyo. Ndabizi ko umuntu uzabikurikira azamenya guhishurwa kwa Kristo, kandi bizasoza tubimenye, bizadufasha umwanzuro mwiza, kandi bizasoza Imana iduha ubugingo. Reka Imana tugire neza, idushyire ku ruhande rwayo, ibyo tutarumva irushaho kubitwumvisha, kandi aho soreje Mwuka Imana agumye gusubukura ibyo navuze, agumye ko bivugira mu mutima wawe, agumye kuvugira mu ijambo ry'Imana, agumye kuduha ubusobanuro bwimbitse mu izina rya Yesu. Amen. Reka twatangiye dusenga, reka dusoze dusenga. Data twese ukiranuka, mugabo w'amahanga, waremesheje byose ijambo ryawe, habwa icyubahiro. Turi imbere yawe koko urimo uraduhishura umugambi wa Kristo uko byagenze mu ijuru, uko yabitangije nuko byifuza no mu isi. Mwami Imana, dushoboze kujya ku ruhande rwawe, twigishe ko amatana nawe burundu igisi yamaze kukwanga, mu izina rya Yesu. Amen. Amen.